Fagusa nta muntu numwe nge nati akabuno ngo azandongore mu kabuno kanje sibyo suje ubone indoro ya semane ninde sitakuru so ddumb nago yansabye ahubwo na nuko ari inshuti yanjye kandi niyo twakanoza nkamutera cyo nyuma nani cyo bitwaye neza buryo ari ibintu bitatu nge mukundira mana kuba afite iminwa myiza mana sibyo afite namaribori turumvikana. Okay, twongeye kubasubiza abakunzi ba CB Entertainment. Aho twagiye kureba after party y'amagare aho yari irimo irabera hanga ku gisimenti. Ngira ngo kuhagera rero duhise dukubitana n'umuntu bita Satan. Satan bimeze bite? Wagwan. Ndakubona cyane. Fresh. Uri gutangaza iki muri no minsi wa? Entertainment murakoze cyane. Twaje after party. Twaje after party ya magari. Yego. Twizihira umunsi mukuru wayo. Tubateganiriza n'ibindi bizakurikiraho ubutaha. Ariko mukaba muntunguye ariko nanjye nkuko babizi. Satani kanyoko. Uza tugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wa musenzi reka nkubunuze Satani we wa musenzi we Satani we ungenda uhagisha nagera ho faho utazibesha cyongusa nyaguhambanuka nize gucumura rifatanye kuvukaniza ubushuhe n'imikayusi Satani bro. Satani walai. Ako bimeze bite imisi amakuru y'imisi? Ya ndashimira Imana mbao nk'umurasta nyene so bugacha bwitwe ejo ariko ndahamya ko after party ya magare mbanaje kuyitwika handi mbadi kumwe na ba Bushido ba Kennysol nakurebaga cyane rwose uri kumwe n'abahungu bawe hariya mbadi kumwe na bastari bakomeye cyane kukubera ko tuba twarabyirukanye nubwo babaragiye barenga indi ntera barangiza bakatwirya bakagafata ariko icyo umuntu ntawo kirya umuntu arakwanga ukanamisha kubizi kandi ubizi. Satan none ko mu indirimbo yawe imaze igihe kubera icyo utaduhereza kandi kazigo. So oya mfite indirimbo nyinshi mu iminsi hariyo na so yitwa gakarine abanzi banjye nabanditse mu gakarine ariko akakanya after party ya magari niteguye kuvuga byose kuko abanyamakuru ndabizi neza ko mutajya mutana n'ibigezweho mutajya mutana na hiti cyangwa ngo mutane twe tureba n'ibitatureba ye abanyamakuru mugenda na kamera wagira ngo babaroza inkuru zose kabisa urumva iyo ntayigenda ntago nari kunda twari gurase nkakubaza iki. So nyene umuntu nkanje Satani kuba tari bazi Satani Mr. Kayusi ni ngiye waririmbye utuka Satani ndabizi neza ko hari beshi duhuriyemo entertainment mu social media abahanzi nyarwanda muri rusange aba sinema nyarwanda muri rusange tuba tugomba kubahereza imiziki irenze iri background. Satani ngira gutya ejo cyangwa ejo bundi ngiye kubona mbona uba watatse ddumb niko bira bintu nibyo cyangwa nagaribye. So kuba bavuga ko ndi umutinganyi bujya ntago wabuze abantu kuvuga kandi nje niyo naba mbyemera kandi cyo bimbwiye that's right it's okay ubifata uko byumva gusa nta muntu numwe nge nati akabuno ngo azandongore mu kabuno kanje sibyo cyangwa bazafate video cyangwa amafoto bayagaragaze ndi gutingana sibyo ariko ndakubyiza kuri abavuga ko ndi umutinganyi ddumb ndamukunda sibyo ndabizi na Gerard bamuvuzeho ko ngo tujya turyamana sibyo ariko se ko abasani badushinja byinshi tuzavuga iki tuzakora iki tuzari iki gusa ntago wabuze abantu kuvuga nuwanze kuvugwa heza ahera mu ndanyi na bro nonese reka nkubaze koko ddumb yaragusabye? So ddumb nago yansabye ahubwo na nuko ari inshuti yanjye kandi niyo twakanoza nkamutera cyo nyuma nani cyo bitwaye nese Satani none bena niko niyo nakamutera ntacyo bitwaye buriya ddumb uko umubona kuriya buryo hari ibintu bitatu nge mukundira mana kuba afite iminwa myiza mana sibyo afite namaribori turumvikana ddumb nawe arabizi ahari hose ndabizi ibyo bintu by'amaribori nabyo bijemo se none se abantu bafite iminwa binini suje ubone indoro ya semane ninde sitakuru ku bantu so jyewe ku bwanjye ibyo bashinja ni byinshi sibyo ntawe uzi icyo ndicyo hagati y'ibyo abafata ko ndi umutinganyi bayifata ko ndi umutinganyi ariko ku bwanjye nzi icyo ndicyo aho ngaho nacyo nabatangariza. Satani rwose uri kuduhereza sho ahanga none se tuvugishije ukuri uraduhereza akazigo ryari? So oya kuri to be 15 ngoma byanjye yitwa abanzi banjye namanitse mu gakarine indirimbo ye deni yitwa gakarine sibyo ariko uko byagenda kose so iyo ndirimbo irarenze iri ku rwego rwiza iranaryoshe pe sibyo ariko ikintu kimbabaza ni entertainment i showbiz hari beshi
tugenda duhura banatwangiriza banadusaba kuryamana nabo kandi turi abahungu mane turi nabagabo sibyo kugira ngo bikunde ngo badusupporting mane twe twizerera mu mana tukizera mu mano yacu talent mane muri showbiz muri showbiz mane yana mu Rwanda aha nese ndi kuvugira hanze muri America ari ki showbiz ko ari yombamo ibyo bintu ko nabyo so nokuvuga ngo ari ibintu bagiye badukorera harimo beshi ntavuze bano ba Rocky sibyo Jehadi na ddumb bose nabavuga ko ni inshuti zanjye sibyo ariko bano ba junior ndetse nabano ba Chris izi wumva sibyo bano babikora byihishwa bano babatinganye byihishwa ntago babigaragaza sibyo burya haje nyitegeko bakarekura batinganye wareba bano bavumbuka bikora byihishwa kuno babangana ushobora konyera kuturimbira kuri ukaririmba Satani se. None se just kiri. Si yange ntago natije. Satani kanyoko. Uzatugenda ugeze ryari mabya yaso. Satani we. Wamusenze reka nkubunuze. Satani we. Ugenda uharikisha nagera ho. Baho utazibesha cyonguza. Yaguhambanuka nize gucumura. Ndifatanye gupfukaniza ubushu. Hell Brisbane Satani kayus bro. Satani Kayus Okay Satani urakoze ku kiganiro duhaye angira ngo twari dugukumba abantu benshi bari bagukumbe bifuzaga gukubona ariko turagukeneye ngo tuzaganire ku buryo burambuye dukora ikiganiro kirekire ubwire abantu makuru yawe uko abakeneye no kumenya ibyo urimo muri no minsi Oya ngenda hari mani mba ni proud yakazi kandi bino bintu tuba tugomba kubiha gaciro sibyo ariko ndagira ngo ngutume unyamire bari abantu bambwira ngo ndi umutinganye sibyo nimba ndi umutinganye ndamaze ntago ndi umutinganye wabo nimba nsambana na badumba cyangwa na ba jihadi bazaje banza namenye ku rukundo runabaho sibyo erega nge niyo babandongora mu kabuno kanje ntagara akabo bro sibyo bagomba no kubizirikana ndabiyamye banamveho banambiye no buzima bro sibyo ikindi indirimbo yanjye yitwa agakadine nayiba bakayumva waririmba sa ono mbugo bagashona kuyo ntero eh bayumva kabisa dushoneshe rero yo natangiye bibi ntuba dashona ko bishoboka nagerageje ijyana nyinshi sanga nibishobo nashizemo vitesse pine njanje riratobo kubwa mahirwe rap kinyarwanda irahagoba uzambona ndi gutarasa izuba rya nkanze ina data yombone mu miriro za pan uzambona ndi mu rusengero ndi kwa mbazara umbone ndi gukina ingana maniga banwe impara abanzi banje nabanditse mu gakarine kugirira ishari na gawarine zanzo zizinyere ku munyu nzaba nubwo banyangari beshi niga nacyo nzaba uru rugendo rwanje rwambanye rurerure Murasayo mana ngwihinzari ndekure mora nibaza niba nanje nzinjiza mfite ubwoba kuvuka ni rimwe nkuko amahirwa asa rimwe asalamu alaykum bafana banje turi kumwe ni wa muhungu wanyu kayose umwami w'inzu ipiti yafaze hame hamwe nyikubite su nihirinze hiti nkiri muri nasari kindi nakoze ikigete nkuna zicwa ni sari imihanda y'ikigali nzi shusho y'umusani naramutse kuko mbayeho kubwanya gasani inote ni modoka nibyo muturishishe ariko abana banyu nitwe tubashimisha kwa mamara ni nkuturu nose mu mabere ndatera imbere abasuko bavuga ngo ndo muhwele pas ha satana wakoze cyane ngira icyo ubwira ku bafana bawe rero so icano hajya icano yitwa CB entertainment CB entertainment cyo nabwira abafana ndabakunda cyane kandi bifuriza amahoro n'umugisha kandi banakomeze banadukurikirane ewana views z'umuriro kabisa subscribe zirenze kandi ndabizi neza ko bagomba kubikora ruzungu bakazamura umuhungu wanyu satana wabwira abantu social media zawe so ni kayusi instagram satani mbese tiktok instagram youtube anu hose mbese mba mari kabisa anu hose ni kayusi kayusi satani kayusi satani what murakoze cyane satani thank you kabisa